Uvejo kuwa kane Edward Bamporiki wari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco kuva mu 2019 yahagaritswe ku kazi afungiwe iwe mu rugo. Mugenzi wacu Asumta Kabo yuri Kigali aratubwira byinshi kuri inkuru. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB yabwiye Radio Ijwi rya Amerika ko Bamporiki akurikiranyweho icyaha cya ruswa n'ibifitanye isano nayo. Ubu ngubu akaba ari byo kwicanwa bikaba biri no mu iperereza. Gufungira umuntu mu rugo bikorwa gute? Icyakozwe ni gishingiye ku itegeko. Umugenzacyaha cyangwa n'umushinjacyaha bashobora gutegeka ukekwa ibyo agomba kubahiriza. Yamutegetse ko kutarenga imbago z'urugo rwe. Umuvugizi yasobanuye ko kuba akurikiranwa iki cyaha ari mu rugo rwe bitabuza ari bwo gukomeza inshingano zayo nk'uko yabafunzwe. Icyo gihe iperereza rigakorwa, iyo rimaze gukorwa ibimenyetso byose byamaze gukusanywa mu gihe runaka ashobora kugezwa imbere y'ubushinjacyaha. Biriya byose byaba yamutegetse no kugira ngo Maître Evode Kayitare wo mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda yatubwiye ko umwanzuro wo gufungira Bamporiki mu rugo atari mushya kandi atari umwihariko. Ubirebye mu rwego rwa rusange wavuga ko buriya ari uburyo bwiza cyane bwo kugabanya ubucucike muri gereza, kuko amagereza aruzuye za mageragere. Kugira ngo umuntu abone icyumba bisaba ko uhamaze nk'amezi nk'atatu ubundi ubukiryamye hasi ku isima. Urumva rero kugira ngo ugabanye umubare w'ubucucike bwo mu mageraza ni ngombwa yuko bamugana nibatangira bagafungira abantu mu rugo nka kuriya, abantu bakaguma mu rugo cyangwa bakaguma muri karitsiye ntibarenge karitsiye, ni byiza. Amakuru y'uko Bamporiki yaba arimo gukurikiranwa na RIB yatangiye kuvugwa kuva kuri uyu wa kane kugeza ibiro bya Minisitiri w'Intebe bitangaje ko yahagaritswe ku mirimo. Itangazo rya Minisitiri w'Intebe rimuhagarika ku mirimo ryasobanuraga ko ahagaritswe kubera ibyo akurikiranyweho. Mu makuru yavugaga kandi nuko atari Bamporiki wenyine wari ukurikiranyweho na RIB, ko hari n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ubukungu bwana Merari Mpabwa n'amaguru nawe wari ukurikiranywe na RIB. Umuvugizi wa RIB yemereye Radio Ijwi rya Amerika ko uyu muyobozi mu mujyi wa Kigali nawe yabajijwe na RIB, gusa yumvikanisha ko yahise ataha nta bindi byakurikiyeho. Bamporiki yakunze gushishikariza urubyiruko gukunda umurimo, yaraherutse gutanga ubuhamya ko yakoze akava ku biceri 300 yavanye iwabo mu karere ka Nyamasheke ubu akaba ageze kuri miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Mu bantu basanzwe ikibazo cyo guhagarika Bamporiki mu kazi ndetse no guhita kwicanwa n'ubugenzacyaha biravugwa ku buryo butandukanye. Uyu ni umunyamakuru Oswaldi Mutuye Yezu. U Rwanda kakirebera babandi b'ibifilimini. Urabizi bahantu baravuga bati u Rwanda ni igihugu cya mbere muri Afurika cyangwa cya kabiri cya gatatu mu kurwanya ruswa, ariko bakavuga bati hifatirwa abatanze twa ruswa twa bibiri, abakire twa ruswa twa bitanu, abanini ntabwo bagerwaho. Ubu rero iki ni igishimangira yuko n'abanini iyo baketswe batakingirwa ikibaba. Abatanze ibitekerezo kandi bagaragaje uburyo ibyaha bya ruswa ubundi bitihanganirwa mu Rwanda, kuba bikoze ubundi yahita agatabwa muri yombi. Bakaba ariho bahera bavuga ko Bamporiki dosiye ye yazarangira nta bindi bimenyekanye. Bamporiki Edward ni umwanditsi w'ibitabo, umusizi, umuhanzi, umukinnyi w'ikinamico. Muri 2013 yatorewe kujya mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite, aza kuvamo agirwa umuyobozi w'itorero ry'igihugu. Nyuma muri 2019 umukuru w'igihugu yamuhaye inshingano zo kuba umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, Kigali. Tukiri kuri inkuru ihagarikwa ku mirimo rya Edward Bamporiki, umuvugizi wa leta wungirije Alain Mukurarinda amaze kuvugana na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana amusobanurira uko ihagarikwa rya Bamporiki riteye imbere y'amategeko. Ministri mbere yo kuba ministri ni umuturage nk'abandi, nawe amategeko aramureba, kandi niba ntangiye mvuga ko ari umuturage nk'abandi, ubwo ni ukuvuga ko igihe cyose nawe icyaha kitaramuhama agomba gufatwa nk'umwere. Ibyo bintu ntibikibagirane. Noneho rero iyo dosiye iri mu nzego z'ubutabera, ni ukureka inzego z'ubutabera nyine zigakora akazi kazo, zikagaragaza niba hari ibimenyetso bihari ko icyaha kimuhama, cyangwa se iperereza ryarangira bigaragaye ko nta bimenyetso bihari, agasubira mu buzima busanzwe, ubuzima bugakomeza. Hari abandi bategetsi bakuru babanjirije Edward Bamporiki baketsweho ibyaha bahagarikwa ku kazi nyuma baza kugasubizwaho. Iyo migenzereze muyisobanura mute muri leta?
ubundi guhagarika umuntu nka ministre cyangwa se secrétaire d'état no kugira ngo binafashe iperereza gukorwa nta gitutu cyangwa se nta gitugu cyangwa abantu bagakora bisanzuye kuko ibyo ari byo byose iyo umuntu akekwaho icyaha umuntu usanzwe umuturage usanzwe no gukekwaho icyaha uri ministre cyangwa se uri mu rundi rwego rwo hejuru nta wakwemeza nta n'uhakana ko atari ko ari ibintu bitandukanye ntekereza yuko rero no mu nyungu z'umuntu ku giti cye kugira ngo yisobanure neza mu gifaransa bavuga ati yidefende neza ndetse n'abamubaza nabo bumve nabo bisanzuye ntekereza ko ari imwe mu nzira ziza kuvuga ati nibabe bamuhagaritse nahagarikwe iperereza rikorwe rinakorwe vuba yenda ariko nibura impande zose ziri muri iyo dosiye zikore zisanzuye cyane cyane kukurikiranyweho kubera ko yukekwaho ibyaha bikomeye haba hari nubwo ejo bundi wanafungwa ntekereza rero ko ibyo ngibyo nta gitangaza kirimo ni ukugira ngo akazi kabashe gukorwa neza nta gitutu nta gitugu nta muntu uri muri iyo dosiye yose nk'uko nari maze kubivuga akumva yisanzuye. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bya Afurika bizwiho ufata ingamba zihamye zo kurwanya ruswa. None umwe mu bagize leta arakekwaho ibyaha byo gufata ruswa n'ibyaha bifitanye isano nayo, ibyo mwabyakiriye mute? Ikigaragara nuko imvugo ari yo ngiro, ni ukuvuga ngo niba leta ifite gahunda yo kurwanya icyo cyaha ndetse no kukirwanya kurwanya ikorwa ryacyo mu buryo bwihariye uwagikora wese agafatwa ntago yakingirwa ikibaba. Icyo nibura ni n'ikimenyetso kibigaragaza ko uwo ari we wese wakora icyo cyaha wagifatwamo wagikekwaho agafatwa hari ibimenyetso azagikurikiranwaho. Bigaragaza rero yuko ibivugwa muri gahunda yo kurwanya icyo cyaha nibyo koko bikorwa, wenda koko hari abashobora kunyura mu myanya y'intoki ariko uzakigomba wese azabyirengera. Biravugwa ko utanze ruswa kimwe n'uyihawe bose bakurikiranwa kimwe. Hano turavuga ibya ministeri Bamporiki ukekwaho kuba yarafashe ruswa cyangwa se ibisa nayo, abayimuhaye bo bazakurikiranwa ryari? Itegeko niko ribiteganya. Ubundi muri kiriya cyaha hakurikiranwa uwayitanze, uwayihawe ndetse n'icyatanzwe nacyo kikazanwa mu rukiko. Niba ari amafaranga miliyoni 7 cyangwa 10, ayo mafaranga nayo akazanwa mu rukiko. Ibyo ni ibyo bintu bitatu bigomba kuba bihari. Uyu munsi rero ni nabyo navuze nti nta kindi twavuga twarenzaho kuko dosiye iracyari mu iperereza. Icyo ni ikintu gikomeye cyane abantu bagomba kumenya, iperereza rikorwa mu ibanga. Icyo ni ikintu tugomba kwibagiza kuko ibyo byose ni ibiteganywa n'amategeko. Niyo mpamvu nkubwira nti uretse kuba twabonye itangazo urimo uhagarika mu kazi ari ni ryavuye muri Libre rivuga ruti arakekwaho ibi n'ibi, tugomba kurekeraho ubundi tukareka izo nzego zose zigakora akazi kazo mu bwisanzure. Ntago nkuko nari maze kubisobanura umuntu baba bamuhagaritse mu kazi kugira ngo ari we ubwe yirwaneho yidefende mu bwisanzure n'inzego zimubaza nazo zikore akazi kazo nta gitutu nta gitugu zumva kiriho kubera umuntu uri mu mwanya runaka ukurikiranwe, ngo natwe wenda hangaha mu itangazamakuru tugende ikindi turenzaho. Gusa twabisobanura muri kiriya cyaha cya ruswa, uyihawe, uyitanze ndetse n'icyatanzwe bigomba kuba biri muri dosiye, bagomba kuba bari muri dosiye nk'abantu nyine bakabikurikiranwaho n'itegeko ribiteganya. Alain Mukurarinda, umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda, ndagushimiye cyane kubwa kakanyuhaye Ijwi ry'Amerika. Izi rero ni zo nkuru zikomeje kubica bigacika ku mbuga nkoranyambaga za hano mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko urubuga rwa Twitter. Ni inkuru zigaruka kwihagarikwa ndetse n'itabwa muri yombi rya Bamporiki Edward. Uyu mugabo ku munsi w'ejo nibwo yatawe muri yombi ndetse aranirukanwa nk'uko byari bikubiye mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'ibiro bya Minisitiri w'Intebe. Itangazo ryavugaga ko yahagaritswe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame, ariko nanone rishyirwaho umukono na Minisitiri w'Intebe w'Igihugu cy'u Rwanda. Uyu mugabo ku munsi w'ejo urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB rwahise rumuvugaho amakuru adashimishije avuga ko yafatiwe mu cyuho yakira ruswa.
ku munsi wejo byaravuzwe cyane ndetse n'uyu munsi byiriwe bicicikana ku mbuga nkoranyambaga, ariko uyu bwana Bamporiki nta kintu na gito yari yigeze atangaza ku biri kumuvugwaho, na cyane ko byari byamaze kumenyekana ko afungiwe iwe mu rugo, no kuvuga ko atiyemerewe kurenga imbago z'urugo rwe, bivuze ko ariko nanone yarakomeje gukurikirana ibi byose ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mugoroba wo kuri uyu wa gatandatu Gicurasi nibwo agize atya, anyarukira ku rubuga rwe rwa Twitter maze yandika amagambo akomeye cyane turaza kugaruka muri iyi nkuru yacu, asaba imbabazi abanyarwanda bose ndetse n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Paul Kagame nawe ntabwo aciye ku ruhande, ahise amusubiza maze yibutsa abanyarwanda ko uyu mugabo yahoraga mu makosa akitwaza gusaba imbabazi, ndetse anamwibutsa ko guhanwa nabyo ko akenshi bifasha. Tugiye rero kugaruka kuri iyi nkuru yacu gatanu kuri gatanu, turaza kwifashisha ubutumwa bwombi, no kuvuga bwa nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndetse n'ubutumwa bwa Bamporiki. Wifuza gukomeza kubana natwe no mu yandi makuru abatandukanye, dore ko usibye n'aya ngaya agaruka kuri Bamporiki, twe tukugezaho n'andi menshi abatandukanye, no kuvuga ko twibanda cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, haba muri politiki, muri showbiz, sport, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi utasanga ahandi. Biroroshye rero gukomeza kubana natwe, reba hasi handitse subscribe. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame ati guhanwa nabyo birafasha, hangarira akaba yasubizaga Bamporiki wari umaze gukubita amavi hasi amutakambira amusaba imbabazi. Ni Perezida Paul Kagame yavuze kuri Bamporiki Edward wamutakambiye asaba imbabazi, avuga ko uyu mugabo asanzwe ahora mu bibi bikaba ngombwa ko asaba imbabazi, maze umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame agaragaza ko hari n'abandi bameze nkawe, bivuze ko vuba aha cyane dushobora no kumva abandi bayobozi nabo bagenda birukanwa cyangwa se batabwa muri yombi nk'uko nyakubahwa Perezida Paul Kagame abihishuye. Ni ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu nibwo Bamporiki Edward wahoze ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco yemeye ko yakoze icyaha cyo kwakira indonke, maze atakambira abarimo umukuru w'igihugu asaba imbabazi. Abinyujije kuri Twitter ye yagize ati nyakubahwa umukuru w'u Rwanda Paul Kagame narahemutse, umutima wanze kuma amahoro bavandimwe nshuti zanjye namwe abankurikira kuri uru rubuga, nakoze icyaha cyo kwakira indonke, nkaba ntafite irindi jambo navuga usibye kubasaba mwese imbabazi ndatakambye. Ku mbuga nkoranyambaga bose bahise bakubitwa n'inkuba kuko batiyumvishaga ko uyu Bamporiki nawe yakakira ruswa, dore ko yigeze kumvikana hirya no hino mu bitangazamakuru binyuranye avuga ko ngo ibya ruswa atabikozwa, ndetse atiyumvisha ngo n'ukuntu abantu bakaruswa. Benshi rero bakurikira izo mbuga nkoranyambaga n'abazikoresha bamwibukije ayo magambo, ariko nanone bamwe bakamwibutsa ko guhanwa abikwiye nk'umunyarwanda. Bamporiki yemeye ko yakiriye indonke nyuma y'umunsi umwe wonyine ahagaritswe ku mirimo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranyweho. Ubutumwa bwe rero busaba imbabazi bwahise bukurura amarangamutima y'abakoresha urubuga rwa Twitter, bamwe rero bashyigikira imbabazi ze, abandi bagaragaza ko akwiye guhanwa nk'abandi banyarwanda bose. Umwe mu bakoresha Twitter witwa Yumva Jean Paul yifurije Bamporiki kugirirwa imbabazi z'Uwiteka nawe yahaye ubutware, gusa amusaba kutazongera gukora amakosa nk'ayo yakoze ukundi. Perezida Kagame avuga ku butumwa bw'uyu muntu, yavuze ko ibyo Bamporiki yasabwe byo kutongera ibisa nk'ibyo yakoze bifite ishingiro, yungamo ko uyu mugabo ahora mu bibi buri gihe akitwaza gusaba imbabazi ndetse no kubabarirwa. Ku bwa Perezida Kagame, kuba Bamporiki yahanwa ngo hari icyo bishobora kumufasha, ati ibyo uvuga wowe bifite ishingiro, kutongera gukora ibisa nk'ibyo yakoze bibi bitari uguhora mu bibi ugahora usaba kubabarirwa, ibya Bamporiki niko bimeze,
hari nabandi bameze gutyo. Umuntu wese yakora icyaha, yakora icyaha ariko kukirinda birashoboka. Guhanwa byo birafasha. Bamporiki yemeye ko yakiriye indonke ndetse anabisabira imbabazi nyuma y'umunsi umwe wonyine ahagaritswe ku mirimo n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ibyo rero akaba agomba no kubibazwaho ndetse akanabikurikiranwaho nk'uko byatangajwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Ni ibikubiye rero mu itangazo uri muhagarika ryashyizweho umukono na Minisitiri w'Intebe Dr. Edward Ngirente kuri uyu wa kane. Bamporiki yagaritswe nyuma y'amakuru yari yiriwe acicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse na rwandaupdatestv yari yakugejejeho. Ya makuru yavugaga ko uyu mugabo yaba ngo yarafatiwe mu cyuho yakira ruswa ndetse byanavuzwe ko hari n'undi muyobozi ukomeye wafatanywe nawe. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwo ruheruka gutangaza ko uyu mugabo afungiye iwe mu rugo. Ribu iti Bamporiki Edward wari umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco akurikiranyweho icyaha cya ruswa n'ibyaha bifitanye isano nayo. Iperereza ku byaha akurikiranyweho rikaba rikomeje mu gihe afungiye iwe mu rugo. Ibya Bamporiki urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rurakomeza rubisobanura muri iyi nkuru.